Tubahaye ikaze mu biganiro byacu mwese mudukunda aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Reka tubabwire ngo ibihe byiza. Nimba utameze neza nagahora gahanze, ndabizi umunsi umwe ibihe bizahinduka maze ubundi ube umuntu udasanzwe. Kuri sikirini yawe kandi nanone imbere yanjye tuhafite Mama Nana, umugore wakamejeje mu kubaka ingo yubaka izitubakitse zikubakwa, kandi nanone anatangiza iziteganya kubakwa cyangwa abateganya kurushinga bagendera ku nama baha ibintu bikabasawa. Muvunyishije nnyo, amazina ye nyakuri ni Mukazayire de Devota. Musange kuri Mama Nana Official aho dukurikiye hose uhakore subscribe. Naho ngewe nitwa City Hunter. Reka tubabwire ngo musoze ikiganiro, muze kugisoza mukirebe mukirangize. Mama Nana tuguhaye ikaze, umeze neza? Murakoze cyane. Cyangwa ukundi ruba wateguye rwose. Barateguye inyigisho. Wamenye neza ko abantu bagukurikira ari abahanga. Asante sana. Nari nateguye kuvuga ibintu 7 bisenya ingo. Ariko nsanzeho kugira ngo mvuge ibintu 7 bisenya ingo, ahubwo uyu munsi ndashaka kuvuga ku rubyiruko cyane. Kuko niyo fondasiyo yo kubaka urugo. Umwuka wera araguhindukisha. Birampindukisha. Hari ibintu biranga umusore uzubaka urugo. Yego. Urubyiruko cyane cyane batera agatebe bantega amatwi. Batera agatebe bagutega amatwi. Kubera ko nigeze hari ukuntu nyicara njyenyine mu rugo nkatekereza ku rushako rw'iyi minsi ya none. Noneho nkareba iyo ugiye kureba umugabo n'umugore bananiranywe, mpita nyaruka nkareba ese uyu mugabo wananiye umugore cyangwa se uyu mugore wananiye umugabo bakiri bato babayeho mu buhe buzima, ese bamaze kuba abasore bari babayeho bati batereta. Urumva niba mpuriye n'umugabo mu nzira, n'umusore mu nzira cyangwa n'umukobwa mu nzira, example twagiye mu kabyiniro duhuriyeyo, wamugeza mu rugo ukanga ko ka kabyiniro gasubiramo. Yego. Ukanga ko ka kabyiniro gasubiramo, ntabwo muzumvikana. Yego. Arakubwira ati ariko niho wankuye, kandi sinshobora kugira gute kubireka. Ni hamwe n'ibyo rero insanganyamatsiko yanjye ivuga ngo ibintu biranga umusore uzubaka urugo. Ibintu biranga umusore uzubaka urugo ariko rwose hari n'abatazarwubaka. Ni ibintu bigeze kuri 20. City Hunter nawe ubyumve, ntabwo ndabinyuramo, ntabwo ntivuga byinshi. City Hunter nawe ubyumve, nawe uri umusore. Ninsanga mbyujuje mu gitondo urambara kanero. Icya mbere ni umusore ukwitaho. Yego. Wa wundi uhungabana iyo wagize ikibazo. Kwa niba ukundana n'umukobwa wa musore we. Yego. Umukobwa akagira ikibazo kanangwa agati sheri ngize ikibazo kinkomereye, ugahita wumva wishyize mu mwanya we, ukumva ubifatanyije nawe muri cya kibazo, byanaba ngombwa ukamuba hafi vuba vuba. Mu cyongereza bakita empathy. Abize murabindusha. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, umusore ukwitaba umuhamagaye, wamwandikira akagusubiza, cyangwa yabahuze akakumenyesha. Urugero ushobora kumpamagara nk'ubu ndahuze ndi mu kiganiro, simfite telefone mu ntoki, ngahita nkwandikira ka message vuba vuba ntihangane ndakuvugisha mu kanya, cyangwa se nawe ntabona nuko nguhamagara, nkibona umwanya ukaziyo by'ubwanjye ngahita nkwihamagara nkakubwira ngo ndabonetse sheri mbwira. Yego. Uzi umusore uhamagara akakwihorera, ugahamagara inshuro 3 akakwihorera, bikazamara bimara indi minsi 4 yarakwihoreye. Ubwo nguwo ntabwo ari umusore muzubakana urugo. Unyemerere n'abahungu babyumve cyangwa abakobwa babyumve, ubutaha tuzavuga ibindi. Tuzavuga ku bakobwa, ibiranga umukobwa uzubaka urugo nabyo tuzabivuga. Yego. Icya gatatu, umusore ukubonera umwanya. Yego. Time. Tubonera umwanya. Ya wamubwira uti ese sheri tuzabonane kuwa gatatu, n'urugero turi kuwa mbere. Ati ntabwo icyo gihe naboneka, mba ndi mu kazi, nzaboneka muri weekend, nabwo simbizi, ugasanga arakwima umwanya. Yego. Icya kane, mbese ku cya gatatu arahuga. Arahuga ukamubura kandi umukeneye, ariko we yagukenera umwanya ntawubure. Wa mwanya yabuze umukeneye, kuki awubonye ari uko agukeneye. Aho ngaho abakobwa bajya baba maso. Icya kane, umusore ukuze mu mutwe, afite munini. Umusore ukuze mu mutwe ni umusore utari inkunda rubyino. Yego. Ibyo ni soruti, ibyo ni ugusohoka, ibyo ni ukubona amafaranga mukayajyana ku mazi. Umusore ukuze mu mutwe ni wa musore uhorana imishinga kandi izabateza imbere. Yego. Niba abonye amafaranga akabasha kuyabyaza umusaruro. Mwanagana akakubwira ati sheri nagiye mu kazi ndi gushaka ikizadutunga. Uwo musore ntazagucike wa mukobwa we. Icya gatanu, hari abantu ukebuye. Umusore ugusubiza intege mu bugingo mu gihe ubabaye akababarana nawe. Niba nagize ibyago akamba hafi akantabara. Niba ndwaye akaza kunsura kwa muganga. Ntavuga ngo umushyiriye utubuto. Umushyiriye utubuto. Hari igihe ushobora no kuba uri umukene. Hari abasore b'abakire n'aba bakene. Ariko intuze inkunga ya mbere ni ukongeraho akareba uko umeze. Yego. Navuge ngo ntago mpari ndi mu kazi kenshi ngo muri weekend nzaza kureba uko umeze. Icya gatandatu, umusore w'inyangamugayo. Yego. Inyangamugayo ku bantu bose babona ko koko ari inyangamugayo. Sitiyata ni inyangamugayo. Nanjye namutangira ubuhamya wa musore ni inyangamugayo. Utaba mu nterenganya, utaba mu tugambo twinshi, utabeshya, mbese umusore w'inyangamugayo. Uri kubaha ubuhamya ko Sitiyata ndi inyangamugayo. Nabivuze ahubwo, nabivuze kuri inyangamugayo. Babyumve kabisa. Icya karindwi, uwo musore wemera kugufata ikiganza bose babireba. Ari proud yawe. Ntagire isoni zo kuba muri kumwe. Uyu nguyu entre parenthèses aravuga ngo uyu nguyu mukomereho. Yego. Tuvuge tugeze ahantu twagiye mu kirori. Yego. Hari abakobwa benshi bahateraniye. Hari n'ababyeyi yewe. Yemwe harimo n'ababyeyi b'umukobwa. Yego. Niba ari proud yawe bikurimo koko azakubaka muzubakana urugo. Kumufata mu kiganza imbere y'abantu nta soni bimutera. Yego. Ariko uzi wa wundi mufatana ikiganza muri mu nzira wenyine aha muri mu ntuze mu mutembera yabona abantu agahita kurekura. Uwo nta musore urimo, abakubeshya. Cya munani, umusore udatinya kukwerekana mu nshuti ze. Yego. Mugeze ahantu muri presentation, uyu yitwa Devota, ni inshuti yanjye turakundana. Akajya bawe she's a beautiful queen. Yes. Yitwa Devota, ni inshuti yanjye, ni urubavu rwanjye rw'ahazaza. Turakunda. Uwo nguwo wa mukobwa ugomba kumukomeraho. Mukomereho. Umusore icya cyenda, umusore udakomeza kuvugana n'inshuti ye yakubanjirije. Muri iki kinyarwanda kigiye bavuga ngo umuyegisi wawe. Cyongereza. Mu kinyarwanda babyise abayegisi, mu cyongereza negisi. Egisi wawe. Umuntu akubwira ati ngiye kanaka twaratandukanye. Kandi mu gitondo bari kumwe. Ejo bari kumwe. Amaze tireka tuba twivuganira buriya reka twaratandukanye. Icya 10, umusore wubaha abagore n'abakobwa. Ni ukuvuga ngo aho arangwa n'ikinyabupfura. Urugero, urabona uko tugenda twicaye muri bisi hejuru twamanitse amaboko, ugasanga umusaza umukuze nkanjye, umusore aramubonye ahita amuhagurukira. Uwo musore uwo ni umusore wubaha cyane. Uretse gutangazwa n'umusore ari ahantu hatagira umuco, ndavuga nti uyu nguyu ari fiyanse y'umukobwa wanjye, ndavuga ngo wa mukobwa we umusore mureke. Umukecuru umumama utwite yarinjiye mu modoka ashaka aho yicara hahabura. Ni nanjye nabimubwiye ubwo sinzi niba ari ikiburi nkunda kugira, mutambwira umusore ariko se uwo mama utwite uguhagaze hejuru ntago wamubonye, wamuhaye umwanya akicara. Ahita ambwira ngo ninjye wamuteye inda se. C'est vrai. Ninjye wamuteye inda se. Ubwo urumva uwo musore afite ikinyabupfura. Nuwo rero turi kuvuga wubaha abagore n'abakobwa. Tuvuge niba abakobwa burya bashira isoni, umukobwa aba atangiye kugutondagira ugahita uvuga uti reka da. Reka nigendere. Umukobwa atagira n'usanga ndi gutongana nawe, atagira n'usanga ndi kuvugana nawe nabi, akumva muri we inshingano ze ntashobora kuvuga nabi ku bakobwa n'abagore cyane. Icya 11, umusore ubasha gusaba imbabazi iyo bibaye ngombwa. Ushaka kuvugana na sheri wawe uti duhurire ku kinamba saa 8, akizira saa 10. Iyo ahageze icya mbere kimuranga ahita avuga ati sheri mbabarira natinze, mbabarira rwose nagize impamvu zinkerereza, sheri wanjye mbabarira. Uwo nguwo mukomereho ntumuveho. Ariko undi avuga ati antegereze, sinjye mugabo. Icya 12, umusore ugushyira mu mwanya wa mbere. Yego. Muri gahunda ze zose agiye gupanga akabanza akakubaza sheri ntabwo uzankenera muri iki cyumweru, ese nta gahunda ufite muri iki cyumweru? Ariko nyamara tujye twicara twigerekanira agatebe neza ku mwanya wa mbere. Hari njye nahita akakubera umujyanama mbese. Ni ahantu uzagera ako kantu ni agatonga sheri. Umusore utumuseka. Oya ureka aho gato sheri, ni ahantu uzagera. Twari iminota n'akazi kawe. Ni ahantu uzagera. Sheri ko mfite mukicara mugakora budget y'icyumweru cyose. Mfite akazi umunsi uyu n'uyu, nimba nzakora iki, nimba nzakora iki, nimba nzakora iki. Wowe ufite gahunda ki? Mugapanga gahunda. Schedule. Ikindi, umusore utumuseka. Utaguhahamura. Yego. Uzi yuko hari abafiyanse nigeze mbona umukobwa abona umusore agahita atangira kubira ibyuya mu ntoki kubera ko aje ahita amubwira nabi. Ngo se ubwo uri mu biki? Ese watinze he? Ubwo urwo rugo urumva ruriho rutaranashingwa. Umusore utuma uhora useka, ukunezeza mu byo avuga, mbese ukumva iteka ryose urumva yaba sheri wanjye araraho ukuntu ashimisha, ukuntu ansetsa, uburyo ansetsa. Icya 14, umusore ubasha kugufasha mu mirimo yo mu rugo. Dufitanye gahunda yo kujyana ahantu, uraje usanze hari uturimo nkikora sindaturangiza. Ako ngako ugenda uturabura. Usanze hari uturimo nkikora sindaturangiza. Wenda ndimwo ndazinga imyenda, hari ibindi bijagaraye aho ngaho. Umusore uhita agufasha, ntugatereka nkuvuzingire ibi nawe ugenda ubika ibi, reka nkukore ibi nawe ugenda ukora ibi, tugire vuba tugende. Uwo musore ntako asa. Cya 15, umusore w'umukozi ufite imishinga, ufite ibitekerezo. Ufite imishinga akakubwira ati sheri rero mfite amafaranga 500,000 kuri banki, none kugira ngo wenda mu kwezi gutaha azabe yungutse, tuyakoremo iki, tuyabyaze umusaruro mu buhe buryo? Uwo ni umusore V. Umusore ukunda abana n'abana bakamukunda. Urugero muri karitsiye hari n'uwo dufite duturanye, abana baramukunda. Uwo musore nta mwana agira, nta mwana agira, ariko iyo atashye atahana imbuto, atahana amabiswi, abana baramukunda. Iyo ubonye ukuntu abana bamukunda bihita biguha ishusho y'uko azafata n'abo azabyara. Niba akunda abana ba rubanda, abe ntawe uzamukorera ku bana, azaba ari proud yo gukunda abana be, kandi n'abana bakamukunda. Icya 17, umusore uhora ukubonaho ibintu byiza, udakunda ibintu bya make-up, mbese ugukunda uko Imana yakuremye, naturel, uri naturel. Hari umusore ukubwira uti giye rwose ngukunda ari uko wimakiye, wishyizeho bya bintu ze bitukura by'abakobwa, njye sinanabikunda rwose. Ngukunda ari uko wimakiye, ngukunda ari uko wambaye akajipo ka mini, ngukunda ari uko umeze gutya. Umusore ugukunda uko uri, waba wambaye rukubita ihuku, waba wambaye mini, waba wimakiye, waba utimakiye, ugukunda uko uri. Agahora akubwira ngo urasa neza, aho muhuriye hose sheri urasa neza, uraberwa. Agahora akubwira ubwiza kubonaho, wambaye neza, uraberwa. Yego. Icya 18, umusore ukunda abantu, ntiyanga abashyitsi. Ni ukuvuga ngo wa musore ukunda abantu, aho yicaye akumva yahamagara abantu, ukumva arahamagara abantu ni munsure, uwo ntiyanga abashyitsi. Niyo ubonye abashyitsi ntabwo abirukana, ahubwo barakubwira ati se runaka ko adaheruka kudusura, ese harya wa mwene wanyu ugeze kudusura ko ntaheruka kumubona. Umusore ukunda abantu uwo ntazakujye kure. Yego. Cya 19, umusore utanga. Yego. Utagira ubugugu, udafite impiri mu mufuka. Uwo musore udafite impiri mu mufuka no mu rugo rwe ntagera. Arahaha pe. Ntabwo ari wa wundi uguhereza 2000 ngo ujye guhaha, nugaruka kubaze ngo se wahashye ibiki n'ibiki, cyangwa kubaze ngo se kutangaruriye. Hari abo nzi agatangira kubaza ati mbarira, cyangwa se akaguhereza amafaranga ati aya ngaya ntibivemo umunyu, akabura kugera no ku rusenda. Umusore utanga rero ugira ubuntu, ariko nanone atagira gute, adasesagura. Yego. Yego. Icya 20, umusore wumvikana nabo mu muryango wawe cyangwa umuryango we. Urumva niba yumvikana nabo mu muryango w'umukobwa, uwiwe n'usi we yananirwa kugira gute kumvikana nawe. Uwo musore ni ingenzi, uwo musore nta kasa. Mwa bakobwa mwenda binginze, mwirambirwa, mufata agatero, musubiremo ibi bintu. Uzajya ubona, uzajya uvivura kuva ku cya 1 kugera ku cya 20. Uyu musore uteye atya yubaka urugo pe. Yego. Kuko byose aba abikwishe. Yego. Kuko azi gukunda umugore uko ari, si wa wundi umara kubana n'umukobwa cyangwa se yari afite ibiro 50 ngo namara kubyibuha avuga ati si wowe nashatse. Ntabwo nigeze nshaka umuntu ubyibushye gutya. Si wa wundi ukubona ibere ryageze ku gitsi avuga ati ntabwo nigeze nshaka umugore ufite amabere agera. Wagira ngo urumva nyine yamaze konsa abana babiri, yamaze kugira abana babiri, ibere ritarigera ahangaha. Wacikwa buriya isutiye ihisha byinshi. Wacika gatoya akava ku kazi agasanga nta sutiye wambaye rigera hano, atavuga atoya ntabwo umugore nashatse ari uyu nguyu rwose. Umusore rero udahindaguragwa nuko umugore we yahindutse, uwo musore ntazabacika. Inshuti zanjye, ni byinshi nababwira, ubutaha nzababwira iby'umukobwa mwiza uzubaka urugo agomba kuba. Ibyo niho nzicara nkafata agakayi nkanota. Ibyo rero ntabwo ngikunda kugira ibiganiro byinshi cyangwa birambiranye. Ibiganiro byanjye byari ibyo, nakagaruka. Imana ibahe umugisha. Sinzi niba City Hunter hari icyo yambaza, ariko nahasoreje. Oya, muri comment batubaze, tuzabiheraho tugiye ku bintu 20 cyangwa 100 biranga umukobwa. Nawe ni 20. Aho ngaho nzatera agatebe. Kandi wumva hari ikindi yumva nawe yarebaho, atwandikire muri comment nacyo tucyongere ku bindi. Murakoze. Reka tugane ku musozo, tukubwire amafu, amafufu n'amafaranga bifurebe rwose. Ni ukuri Imana iguha umugisha. Ndabizi hari abakobwa bazagutumira bakakubwira ati nakoze igenzura nsanga ibintu wambwiye ari ukuri ndabikora, none gwino umbere marene. Kandi nanone n'uwo musore wo muri quartier witonda wasanga ari wakubwira ati uwo musore mundangire najye kuri Mama Nana Official. Yego. Arahabona nomero ya telefone, agifungura ikiganiro wandika umubwira ati ndashaka nomero yawe, ubundi ibintu bizaba très bien. Ciao ciao. Ciao.